ubu mpanuke ku makripto nibura muka bubaye buzaba ari bwo bwa nyuma kandi kizaba ari cyo gihe cyiza cyo kugira ngo abantu binjire muri iryo soko bagura kugira ngo izamuka niriza tuzashobore kuvunja neza so uyu munsi rero by'umwihariko topiki mbafitiye hari kripto nifuza ko abantu batunga hari kripto namenye nifuza yuko abantu batunga ni ukuvuga ngo ni kripto yitwa nabasuhuje cyane mwese mwese mu byubahiro byanyu iyi ni digito welt rwanda akaba ari Serge ubasuhuza nk'ibisanzwe amakuru ntibandaho cyane kuri iyi cano ya digito welt rwanda najyanye na kripto karensi cyangwa se amafaranga y'ikoranabuhanga hari ayo nifuza kuzajya mbasangiza kandi y'umumaro ku bantu bose bakunze iki gisata turimo nk'uko nanjye nahisemo, kandi na iki gisata kandi gikunze mu buryo bwagutse rero nahoze ndeba ngerageza kureba amakuru barimo baratubwira yuko bururani yegereje ni ukuvuga ngo izamuka ry'amakiripito karensi riregereje hari abahanga benshi barimo kugenda babihurizaho yuko izamuka ry'amafaranga y'ikoranabuhanga rizaba umwaka utaha ubwo rero iyo batubwiye amakuru nk'ayo ngayo ku bantu bagerageza kugenda basoma kandi bakunda iki gisata tubamo ni ukuvuga ngo hari icyo twita pozishoniningi kuba umuntu yaba agize uko yigenza mu kugira izo yagura kugira ngo izamukaniriramo uko arije za zinda zaba abitse zashobore kuzamuka agira icyo avanamo nk'umusaruro abantu benshi amafaranga y'ikoranabuhanga wenda barabyiyumvamo yuko nayo ari amafaranga ariko iyi nzira ya cashless isi muri rusange irimo atari n'igihugu cyacu gusa cy'u rwanda izagenda yereka abantu yuko aya ari amafaranga yo kwizerwa wayatunga kandi twamaze no kubibona yuko avunjika muri fiyatimani cyangwa se muri pepamani cyangwa se mu mafaranga afatika rwose nta mpungenge namba. kuko hari n'amasoko ushobora gutungiraho ya mafaranga y'ikoranabuhanga noneho wajya uvunja mu mafaranga afatika bakohereza amafaranga yawe kashi kuri konti yawe yo muri banki ukoresha murumva yuko rero ni amakuru meza gusa ikigaragara ni uko muri ano mezi atandatu ari imbere hashobora kuzongera hakabaho ngo ubundi bumanuke ubwo mumanuke bw'amakiripiti muri rusange nibura bubaye rero kubera yuko we wibaye dipu andi seli ata higher purayisi ni ukuvuga ngo uba umanuke ku makripto nibura muka buzaba ari bwo bwa nyuma kandi kizaba ari cyo gihe cyiza cyo kugira ngo abantu binjire muri iryo soko bagura kugira ngo izamuka nyiriza tuzashobore kuvunja neza so uyu munsi rero by'umwihariko topiki mbafitiye hari kripto nifuza ko abantu batunga hari crypto namenye uh, nifuza yuko abantu batunga uh, no kuvuga ngo ni crypto yitwa ethabul ubwo byaterwa nkumuntu abiporononsa hari harabavuga ngo ni ethbul cyangwa se ethabul biterwa n'urimo kubivuga ariko birumvikana kandi tubaraza gushyiraho ku, amashusho kugira ngo mubone neza iyo cryptocurrency ndimo kuvuga no kuvuga ngo dusanganga crypto yitwa ithirium seriyamu yabayeho bibiri na cumi na gatanu icyo gihe yacuruzwaga igiciro cyayo kiri munsi kiri munsi y’amadolari abiri niko gaciro yari ifite ni ukuvuga ngo nko mu matariki icyenda z'ukwa karindwi bibiri na cumi na gatanu ndetse no kugeza mu kwezi kwa cumi bibiri na cumi na gatanu iyi koini yavunjaga muri za zeru n'ibice mu madorari urugero nko ku itariki cumi n'imwe z'ukwa cumi bibiri na cumi na gatanu iyi koyini yacuruzwaga imwe yavunjaga zeru n'ibice gatandatu kabiri karindwi gatanu ubwo niyo ndavuga ethyliya ntuhereye kuri ethyliya kuko ethaburu yubakiye kuri ethyliya ni ukuvuga ngo ethaburu niyo gushaka kuvugaho iyo ni ukuvuga ngo ethyliya cyangwa se iyo kripto yitwa ethyliya iyo izamutse rimwe ku ijana ya fpr yo izamuka byikubye gatatu ku ijana donku iyigendera ethiilium yamanuka gatanu ku ijana ubwo indi iba imanutse cumi na gatanu ku ijana ni ubwikubie gatatu ngira ngo abantu ibyo barimo kubyumva so ntabwo rero nabasobanurira fpr ethiilium nyirengagije kuko ariyo iyigenderaho ya navuga ngo rero iyo dukurikiranye amakuru neza ukuntu ethylium yagiye ikura byaje kugera mu mu bihumbi bibiri na cumi na karindwi na cumi n'umunani sori ethylium ivunja imwe imwe ivunja igihumbi n'ijana na mirongo itanu n'umunani ubwo byari itariki byari mu kwezi kwa mbere mu matariki makumyabiri na tatu bibiri na cumi n'umunani urumva ko yari yarageze hejuru y'igihumbi kuva bibiri na cumi na gatanu iva muri zeru n'ibice kugenda kugera kuri mu bihumbi bibiri na cumi n'umunani imwe ivunje igihumbi so urumva iyo myaka yanyuzemo bibiri na cumi na gatanu na gatandatu na karindwi n'umunani abantu bihanganye bakamara imyaka itatu ine gutyo bakongera bakavunja iyo kripto yabahaye amafaranga ndavuga ko bari barayimenye so rero all time high y'iyi kripto yitwa ethiya All time i yayo yabayeho muri y2 n ubwo ushize uh, mu kwezi kwa cumi aho yagiye ikavunja mu bihumbi hafi bitanu by'idolari ibihumbi bine na magana atand e, na ku itariki cumi n'imwe zukwa 1k221ie thirium yarazamutse igera ku bihumbi bine na magana 6 na imwe ariko ivunja twamaze kubibona yuko kripto karensi muri rusange umuntu uzungukiramo neza ntuzigura akabika akihangana umwaka umwe ibiri itatu ariko akaba hafi y'amakuru akaba hafi y'amakuru akajya akurikirana kuri za kripto ze yaguze yabitse amakuru ajyanye nazo kuko hari igihe kigera zikazamuka abantu bakavunja zikamanuka kandi ntizizongere gupfa kuzamuka vuba ubwo ni ukumenya igihe cyo kuzagurisha raporo y'igihe umuntu aba yaraguriye so nguhushije ku ntego rero ku bijyanye na fpr wenda ariyo ngiyeho iri mu bwoko bita revalegitie tokeni izo kandi izo koi izo tokeni ziboneka ku isoko ryitwa fdx ni isoko rya gatatu ku isi iyi ethbr rero bayishyizeho kuri iryo soko ku itariki eshanu zukwa munani bibiri na cumi nicyenda itariki eshanu zukwa munani bibiri na cumi nicyenda so ni ukuvuga ngo icyo gihe um, ethbr bayishyiraho yari inahenze rwose kuko imwe yavunjaga mu bihumbi icyenda icyenda na magana atanu gutyo imwe ari ko ivunja eh, na magana atanu by'idolari so haza kubuhungu umanuke bwayo iramanuka iramanuka ariko ubwo ndashaka kureba all time high igihe yazamutse cyane bikabije kugira ngo abantu bakeneye icyo gihe iyi crypt yigeze kuzamuka yigeze kuzamuka igera ndetse no mu bihumbi hafi mirongo itatu ibihumbi makumyabiri n'icyenda magana by'idolari imwe ari ku ivunja ibihumbi makumyabiri n'icyenda na iyi crypt ari ku ivunja imwe ari gaciro kayo ni ukuvuga ngo ubu ubu tuvugana ibyo byabaye mu kwezi kwa gatanu kwa bibiri na makumyabiri na rimwe so urumva abantu bari baraguze abantu bari baraguze mu bihumbi bibiri na makumyabiri ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda barihanganye iyo myaka yose ibiri byanze bikunze baravunje kandi bavunje neza

wenda tugiye nko mu mibare ushobora kuvuga uti niba kripto imwe yaravunje amadorari ijana na mirongo irindwi n'arindwi cyangwa se n'atandatu wenda umuntu agashyiraho magana atanu ushobora no gufata karikiratisi ukabikora ni ukuvuga ngo ngo wafata magana atanu y'amadorari umuntu yaba yarashyizeho icyo gihe si sibyo mu bihumbi bibiri na makumyabiri nk'uko twabivuze mu kwezi kwa gatandatu noneho wafata ayo magana atanu

kurangaye niyo yaba yaravunje ku bihumbi makumyabiri na bine byanze bikunze amafaranga yakuyemo ni menshi nubibara nawe ku giti cyawe ugakoresha ka rekiratirise ukabibara turahita ubona ko ari amafaranga menshi cyane so burura niro niramukije ethyliya nka koini ubwayo izazamuka na buru yayo rero ubwo byanze bikunze nayo izazamuka so turebeye ku isoko tukareba wenda kuri tayimu furame kuri time frame ya aka turebe y'icyumweru niho nayo ndimo kurebera ndeba iyi crypt all time hire igihe yabereyeho wendere kansubire inyuma gatoya ni ukuvuga ngo iyi esaburu fbr ubungubu irimo iravunja amadolari ane n'ibice bine hafi ni kane n'ibice gatatu gatatu gatandatu niko agaciro kayimwe irimo kuvunjaho ni ukuvuga ngo umuntu wayigura ubu ngubu akayibika bururane turimo kuvuga cyangwa se izamuka ry'amakiripito muri rusange rizajya kubaho niyo ryaba mu mpera za bibiri na makumyabiri na gatatu uwo muntu azaba yarakoze icyo twita pozishoni ni ukuvuga ngo izo azaba yaraguze azaba ari hafi n'aho ukurikirana iby'isoko avunje akuremo agatubutse turavuga tutirerwa iyi kripto niba hari impamvu zatumye igera ku bihumbi makumyabiri na bine cyangwa se ibihumbi makumyabiri n'umunani by'idolari imwe ariko ivunja byanze bikunze ntabwo ariho hantu kure yageze kuko ethyliya niramuka izamutse ikarenga ibihumbi bitanu by'idolari imwe ikavunja nk'ibihumbi icumi by'idolari bishatse kuvuga ngo byanze bikunze na ethaburu izamuka rizarenga ahandi ryigeze kugera mu bihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe ni ukuvuga rero ntabwo icyo navuga ni uko iki ngiki ni igihe cyiza cyo kugura ino kripto karensi wenda birashoboka yuko ku bw'amakuru ahari hashobora kuzongera hakabaho ubumanuke muri ano mezi agiye gukurikiraho wenda kripto ikongera ikigira hepfo noneho abana akaba ariho bagurira noneho akaba ari ari dip baguriye hasi hashoboka hanyuma izamuka ryatangira ba bantu bakaryungukiramo mu buryo bwagutse ariko niba wari ufite risite ririho karensi ushaka gutunga njye nkwisabiye yuko wakongeraho etaburu kripto wagura igahindura byinshi so irimo iravunja amadolari ane n'ibice bikeya ariko wayigura wagira uba ugomba kuba ugira n'amakuru ugerageza gushaka n'amakuru kuri ethyliya mu koyini ya kabiri ku isi donk umuntu yashobora kumenya neza izamuka igihe bitangiriye kuri iyo koyini ya ethyliya bahita umenya yuko na buru yayo ubwo bigiye kujyana ntagerwaga mabwirinde kripto kwarensi ya kabiri abantu bashobora kurebaho nayo bakayibandaho kubera yuko yababera uyu mumaro uramutse wayitunze twarabibonye muri kripto karensi hari uburyo bwinshi bwo kuzungukiramo hari uburyo bwa sitakingi abantu bamwe barabumenye hari n'ubwo bitabiriye wenda bw'izindi kripto hari hari uburyo bwa tradeingi gucuruza buri munsi ukagira uko nkuka bitewe n'uko urimo gusoma chart ukagerageza kumva aho hasi isoko ryageze niba wahagurira hanyuma ukagurishiriza hejuru ariko ubikurikirana ukurikirana chart umunsi ku wundi hanyuma hari na long term holding gufata kripto runaka ukayigura ukemerana kuyimanana igihe kinini kugira ngo izashobore kuguhindurira ubuzima aho rero niho turi ubungubu aho niho turi So indi kripto nababwira yitwa poligon cyangwa se mu mpine bavuga ngo ni matic ni kripto karensi nayo yabayeho mu myaka ya za bibiri na cumi n'icyenda ntabwo ari kera noneho turebye old time hire cyangwa se igihe yigeze kuzamuka cyane iyi kripto yavunje amadorari abiri n'ibice mirongo abiri n'ibice mirongo abiri n'ibice bitandatu gutyo mu mpera z'umwaka utaha ushize soli wa bibiri na makumyabiri na rimwe ariko ubwo za bibiri na cumi n'icyenda iyi kripto karensi baratugaragariza yuko okuitariki 8 zukwa iyi crypto yavunjaga ze n'ibice z ebyiri mirongo mu madolari ko yari iri hasi bikomeye kuzamuka cyane igea kiabiri so, matic noneho tugiye kuri bl yayotitaayonifuza ko abantu batunga e, bayishyize ku isoko rya ft e, ku itariki 21 m zukwa ni iyi kripto yabaye lisitedi cyangwa se bayishyize ku rutonde rw'amakripto kuri iryo soko ryitwa fdx noneho icyo gihe yagiyeho ivunja imwe yavunjaga nk'ibihumbi bitanu bitanu by'idorari bitanu magana ane mirongo gutyo by'idorari niko yavunjaga urumva ko n'ubundi yari ihenze ijyaho ariko byaje haje kubaho n'ubuzamuke cyane bikomeye mu bihumbi bibiri na cumi n'icyenda irangira uwo mwaka urimo kurangira ya kripto yarazamutse cyane nk'uko tubibona kuri chart iragenda ivunja ibihumbi mirongo itanu na bitatu by'idolari birimo birumvikana ngira ngo ni ukuvuga ngo kripto yavuye ku bihumbi bitanu na magana abiri irazamuka ivunja ibihumbi mirongo itanu na bitatu mu gaciro kayo so ubwo abagize amakuru abagize amakuru hakiri kare ikijya kuri iyi Kuri soko. donc muri interivare yo kuva mu kwa cumi kwa 2019 kugera mu kwa 12 crypto yavuye ku iragende ijya ivunja iimioatau gihe urumva kubea ubwo buzamuke cyane abantu baragurishije bakuramo za makuru, so, lirugu, icho, kui, gurishu, bakura moza, nyungu zose dore ko kripto irongerera amanuka ubu tuvugana na rindi modare igiciro igezeho Kandebe kambarebera igiciro cya vuba igiciro cya vuba cy'aho iyi kripto igeze yitwa yitwa matic ball matic ball ubungubu kubera ko kripto muri rusange zamanutse cyane kripto muri rusange zaramanutse ubu irimo iravunja zeru n'ibice zeru eshatu gatatu gatanu rimwe gatanu ushatse kuvuga ngo ni zeru n'ibice zeru eshatu mirongo itatu na gatanu naho igeze zeru n'ibice zeru eshatu nyuma yakitso mirongo itatu na gatanu naho ngaho igeze iyi rero nayo ni imwe muri kripto abantu batunga ubungubu kuko kripto zaramanutse cyane kugira ngo bururane neza umuntu azashobore kuvunja ku rugero rwiza kandi ikintu nakibutsa abantu ni uko nk'iyi kripto kugira ngo wenda nizo waguze utazazirya kuko hari videwo nababwiyemo yuko hariyo naguze ngewe nkaza kuyivunja mbere y'igihe ubwo byajyanye no kwihangana wenda nabuze hari n'abandi bishobora kubaho kubera impamvu runaka ariko kwakwihangana turamutse ntitukugira nibwo ngewe ndimo kubona ko icyo tuzavanamo nk'umusaruro kizabakeneye ni ukuvuga rero ngewe inama nabagira ni uko uramutse unaguze iyi matike unyuze kuri ftx gufunguza konte kuri FTX byo ni ubuntu hari link linke ntibubashyiriho hasi ku buryo uyikanzeho ukora up sayinapu ni ugushyiraho amazina yawe email yawe ugashyiraho nimero za telefone ugashyiraho umubare w'ibanga ugafunguza konte byoroshye bityo byoroshye bityo rwose wamara gufunguza konte ugakora icyo twita kewayisi kewayisi bisobanuye no yuwa kasitoma konte yawe ikaba verifayidi ugushyiraho irangamuntu yamara kuba verifiye neza ukaba ushobora gucetradingiraho cyangwa se no kubikaho amafaranga y'ikoranabuhanga bigakunda amatike rero iri hasi bikomeye wayitunga ubu ni ukuvuga ngo niyo yazazamuka nk'aha ngaha kuri kino giciro niyo yazazamuka ikavunja amadorari abiri gusa birahagije kugira ngo icyo wazabukuyemo nk'umusaruro kizaba ari kinini mbarebeye wenda all time high iyi matike buri ahantu yageze ni ukuvuga ngo ahantu kure yageze ni ku madorari ahantu kure yageze ni ku madorari magana abiri mirongo icyenda magana atatu yigeze kuvunja amadorari magana atatu imwe so univanguwe rero kuba iri mu zeru n'ibice riramuka inazamutse niyo yagera ku madorari mirongo ine uvunje wakunguka bikomeye So waba muntu wese rero ufite ufitemo kuba yabika kerebuto iminyaka ibiri umwaka umwe n'igice imyaka itatu se bibaye ngombwa ariko ntabwo ibiri ndumva ibiri ntanubwo izanagera byanze bikunze hano azasaruramo neza hari akagaruka ntiwibuka gukanda layike na sabusikurayibe kugira ngo aya maku